Reka tumutege umutego. Ndaguha umuti uzawumusige, najya gusambana uzamenya ikimenyetso. Ni umuti numusiga rero uzamenya yuko ko yasambanye. Aho azajya kuryama muri lodge, yaba ari lodge, yaba ari iwawe, yaba mu rugo rw'umuntu, azahita asambana. Uwo bazaryamana ibitsina bizafatana. Hari abagore wenda abagabo babo batashye, baba baje kwigaruza abagabo babo, kaza iwanjye nkamuvura, ukamutangira ibitambo n'ibiki. Waza hano nanjye nkakubwira ibyo ukora, wakongera kumuruga namutsiritse, ya nkuba yamukubita. Iyo uje hano umwana we bamujyanye kuzimu, ko turabavuzi gakondo, twe tumugukurira. Iki cyane mwumvise inkuru mu Rwanda yacicikanye y'abantu bafashwe bari gusambana. Ni umugabo ufashe umugore bari gusambana, nyuma baza kubafatanya ibitsina, ariko byavugwaga nyine byanagaragaye mu mashusho, ariko nyuma biza no gufatanurwa cyangwa se haza kuboneka umuganga wagize uruhare mu kubafatanya ibitsina, ariko na nyuma aza kubafatanura. Nakomeje kumva mfite ideni n'umwenda ryo gushaka kuko n'umuganga ari he ubundi se? Biriya bintu bibaho, birashoboka. Ndaje rero, bambwiye ko umuganga akorera hafi hano. Reka tunyaruke tujyeyo turebe, ubundi tuze kuba twagerageza ndetse no kubaza ibikorwa bite, bigenda bite. Ndasa numva nawe bitanyuriye, ariko ni ukugeraho tukareba uko byaba bimeze. Hanyuma ubwo byinshi mwibazaga ku bijyanye n'ubwo buvuzi, hari ababifata nk'uburozi, turaza kumenya byose. Muranyemera ninjireyo turebe n'ibiki bikorerwamo, abikora ate, ubundi akorera he, ubundi se ko cya gihe numvise avuga akanya gatoya, byaba koko biriya bintu ari iby'ukuri cyangwa se kwaba ari ugutwika cyangwa gutegura nk'uko bikunda kumvikana hirya no hino? Ndaje ahangaha kugira ngo turebe reality yabyo cyangwa se ukuri kwa nyabyo. Dukomeze tubane rero. Subscribe ujye, nitwa Rugamba, n'ubundi turaza kubimenya. Hanyuma rero icyumba nyinjiyemo mwuka byaramwe, nubwo mbanza nsaba uburenganzira kugira ngo tuvugane na muganga ho gatoya. Waramutse ukagira Imana. Mwaramutse neza, turakomeye. Mugabo, ntumva mfite ubwoba. Aya ntabwo ari ubwoba, ni nk'uko wajya kwa muganga kwivuza ahandi hose. Buriya habaho amavuriro abiri, habaho indwara zitandukanye. Hari indwara umuntu ajya kwa muganga za kizungu, hakabaho n'indwara za gakondo. Iza gakondo rero umuntu atugana, zisanzwe mukajya mu kizungu. None se ugiye kwivuza indwara za kizungu ugira ubwoba? Eh? Ni ibintu bisanzwe. Ni ibisanzwe. Ndi kubonamo ibintu by'impyisi. Muri murabonamo zitandukanye, ukabonamo n'inyoni do. Wicyo. Aka ni akanyoni ko mu mazi. Eh? Ko mu mazi. Eh? Aka ni akanyoni ko mu mazi, wakabonye? Izi ni za nyoni bavuga ngo ni inyoni zo mu mazi. Irapfuye ariko. Iyo tuyikuyemo yuko itunzwe n'amazi ihita ipfa. Iyi ngiyi tuyitsirikishirizaho iki abantu tumaze kuvura. Iratsirika. Iratsirika iyi ngiyi. Abantu nari mbabwiye ndi kwinjira hariya hanze, naje nikandagira ariko birangiye ninjiyemo. Hanyuma nari nababwiye ko ari umugabo wigeze kugaragara yafatanyije ibitsina by'abantu aranabifatanura. Ni story isa n'iyacicikanye, hari nkugezeho abantu bakomeje kuvuga se uwo mugabo ni bitebye. Ubwo rero ndaje sinzi. Okay, hano urabona hari umugore uba ufite wenda akaguca inyuma bikarenga kamere zawe, ukihangana bikarenga. Ubwo noneho rero ukuntu gahunda yari imeze, uriya mugabo yari inshuti yanjye. Noneho tugasangira icupa, kandi ati umugore wanjye arimo kuwuca inyuma, nkamubwira ni reka reka. Undi noneho akambwira ati arimo kuwuca inyuma, muha umuti wa mbere wo kugira ngo mukunde. Umugabo arambwira ati nubwo arimo kunkunda ariko arimo kuwuca inyuma. Noneho ndamubwira nti rero nta muntu wamenya niba aguca koko inyuma, ibyiza reka tumutege umutego. Ndaguha umuti uzamumusige. Najya gusambana uzamenya ikimenyetso yagiye aba ari amagambo y'abantu cyangwa nawe ubyemera. Ni umuntu wemerewe ko yasambanye yaguye mu cyuho. Ni umuti umusiga rero, uzamenya yuko uko yasambanye, aho azajya kuryama muri lodge, yaba ari lodge, yaba ari iwawe, yaba mu rugo rw'umuntu, azahita asambana. Uwo bazaryamana ibitsina bizafatana. Nimara gufatana, nta wundi muti, bazaguhamagara. Niwe wemeye gushyira urufunguzo rwa nyuma. Nibaguhamagara nawe uzahamagara nze n'undi muti tubamatanurishe. Niho gahunda yagenze. Tubwire amazina. Ngenda Twizeyimana Vincent, ariko abantu bazi ku izina rya Mustafa. Ese ndagira ngo ubwo ninjiyemo numvaga hari nakubwira ngo tuganire hariya muri salon, numvaga mu kanya mfite ubwoba, ariko ubwo umpumurije umbwira ko ari ubuvuzi nyine. Ubuvuzi ntacyo, ni ubuvuzi gakondo. Twese ko tutaruba tukaba tutica, reka reka. None se muga niba ufatanya ibitsina by'abantu, uba ushatse ntiwambwira ati mu kanya nuvuga bikunanire? Umuntu kereka ari icyaha wakoze. Ese? Ntabwo byakora ngo nta mwohote. Niyo mpamvu tugira n'amahembe hano menshi. Nabonye n'amahembe. N'amahembe, dore n'utumuga hariya. Aya mahembe we twabishatse yavuga, ariko ni ibanga. Yavuga ko Dore n'agacuma, kino gicuma kera ba basaza nitwo babandishwaga, bagiye gutya bagakaraba gutya, bavuga ibyo bagomba kuvuga bagiye kwita amazina abana babo. None se mugabo? Urabona ikindi kiboro urakibona neza. Kirimo insina. Harimo insina, harimo urugano. Hano haba harimo umuti bita urugarura. Ukora ikigo. Rugarura ibyibwe. Uru ni uruheza, imbere haba harimo uruheza. Ubu ngubu ushobora kugwaho gatoya ukazateramo mu insina, umuntu yajya nko kukwiba igitoki agaheramo, ariko ni uburozi, ntabwo dukunda kubitanga. Tugira ibintu byinshi cyane. Bivuze ngo mbonye mu insina akagenda akashyira mu rutoki. Agaheramo. Abantu barara batema ibitoki Bahita baheramo. mu gitondo ukamusanga. N'umuti twakoresheje twawukuye muri kino kintu. Uriya ufatanyisha umugore yaguciye inyuma ni nawo dukoresha mu rutoki, ariko aba ari ubwoko bumwe, nk'uko amashati habamo umukara n'umweru, ukavuga ati iyi nzayambara ku cyumweru, nzayambara nembeye, nabyo niko biba bimeze. Ariko yose ibanza guca muri uyu mugano. Burya n'umuti nafatanurishije bariya bantu twawukuye mu rugano. Abo twajyanyeho babibonesha amaso yabo, narwo nari narujyanye. Nari nifite n'aya mayugi, buno yakora gutya, wayahamagara ugakora icyo ushaka. Aya mayugi niyo iyo bagiye kukwimika ubuvuzi gakondo niyo bakuvugiriza. Reka mureke ukomeze akazi rero, wakoze kwemera kutwakira mu Namwe cyumba. kandi mwakoze.